ntago yakugaya ntago Imana ari ubwoko ku isi ushobora kugaya bakaceceka. Imana ishobora kugaya giceceka. Rero ntwaye amahirwe ya kabiri. nuko irangije Kayini arabimenya ko atashimye akimara abibwira na mwene se aravuga ati ntago mfite amanota Imana ishaka kuko Imana irinda Abisiraheli ihorera maso ntisinzira. Imana niyo iturinda ba Kayini kuko Imana itatubereye maso atari itubereye maso batumara. Ngo nukuvuga nka Yobu ngo naho yanyica nzapfa niringiye. Gahunda no gutamba ibitambo byiza. Wowe komeza utamba ibitambo. Wowe tamba ibitambo bishimwa nta kibazo. Uzahura nabavuga ati jewe ibyo gusenga nabivuyemo. Iyo ngeze mu rusengero mpura n'abadayimoni. Nareba kuri alitari nkabona shitani. Ati tukoma shitani. Shitani na shitani. Shitani ngo ziba zihari. Umwuka wa Kayini koko arabantu bavuga ati jewe yarankomerekeje sinshobora. Arabantu uzahura nabo bakomerekejwe no niwo mwuka babonye mu rusengero bahunga isengero bamera nk'intama zazimiye. Aba bantu babwira ngo iki urimo urababwira ngo iki urababwiye ngo nibakomeze batambe. Hari abo Kayini umwuka wa Kayini wishe hari abantu Kayini yishe turabafite mu nsengero turabafite mu maofisi runaka turabafite mu miryango runaka. Ndashaka ko tuza gusenga isengesho rizura abantu bishwe na Kayini. Mu gihe ufata abana mu bana ba Nowa ufatamo bamwe. None rero nibyo byaje rero uragenda winjira no mu bana bande ba Isirayeli cyangwa se ba Yakobo. Bari bafite umwuka wavuze ngo umuntu ufite ntatera imbere. Ntabwo atera imbere. Iyo batagira Yosefu uri mu mwuka w'Imana ntabwo bari gutera imbere. Kuko gahunda yabo ni ugucukura ibyobo no kujugunyamo abantu. Umwuka wa Kayini naratangaye cyane. Naratangaye. Uyu mwuka wa Kayini winjiye mu bavandimwe ba Yosefu. Icyambabaje n'ukuntu wabinjiyemo abagemuriye. Reka twongere tubakire bakunzi ba Izabisoza. Imana y'amahoro ibaho umugisha. Twakiriye abo mu ntara y'Iburengerazuba, Burasirazuba, Amajyepfo n'Amajyaruguru n'abari mu ntara ya gatanu y'umujyi wa Kigali. Tubahaye ikaze. Ntabwo twakwibagirwa inshuti zacu ziri hakurya y'amazi, aba diaspora mu migabane murimo mwese. Imana yo mwijuru ibaho umugisha. Turabakunda, tubona message zanyu, comment zanyu turazireba kandi turabizi ko namwe mudukunda. Imana ibaho umugisha. Dushimiye twandikira kuri WhatsApp, dushimiye abatera inkungu y'umurimo baciye mu gikari. Ituro ryanyu, inkunga yanyu, Imana yo mwijuru idakiranirwa ngo bibagirwe imirimo iba yabibonye. Turabashimiye rero. Turi kumwe n'umukozi w'Imana, umushumba twatumiye kugira tuganire. Reka musabe mbere ya byose abanza asenga Imana hanyuma dutangire iki kiganiro. Mana yacu, Mana yera, Mana ikiranuka, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Uri Imana nziza, uri Imana nziza. Wabwiye Mose uramubwira ngo ufite kugira neza kwinshi. Tugushimiye ko ufite kugira neza kwinshi. Gira neza abantu bose bakurikiye iri jambo ryawe kandi natwe tugirire neza twese tube mu kugirirwa neza nawe mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Nitwa Pastor Alex Sindayigaya. Turamenyeranya hano kuri Zabisoza TV. Mwebwe mwitwa abandi? Nitwa Claude Bimenyimana, ndo umupasteri. Hari umurimo w'Imana muri iki gihugu ariko murabiza amasezerano dufite no kwaguka tukagera naho ngaho muri. Birava tugende mu minsi yashize twize. Yari yaranditse rega muri hari amasezerano dufite uretse ko tutayagenderamo. Yaravuze ngo mugende. Kandi buriya niba hari ibintu nkunda no kugenda. Ubundi kwicara sit bifitanye isano na Satani. Sit naho go ni God. Hallelujah. Abari hose muri masezerano y'Imana. Uretse ko Imana ya iri migeni nabisoza. Ibintu bya sit. Imana iragenda ibisoza, ibintu bya sit nibiye biretse. Aho bihurira na Satani. God ni byago. Rakaze cyane. Abari muri Amerika, Aziya, Australia, Burayi no muri Aziya. Yes. No muri Afrika hirya no hino. Nimugende mujyane ubutumwa bwiza mukire hanyuma muvuga Imana
yego mufite n'umugisha w'iburyo n'uw'ibumoso. urakoze cyane. turasuhuza inshuti zacu ziri muri Amerika, Texas, turi abari Pennsylvania, abari muri Suwede, Imana ibaho umugisha inshuti zacu, abari muri Bruxelles, aho hose, abari Burundi, abari Uganda, mwese turabasuhuje. Uganda tubaramusiza naho tutavuze abari Uganda mukama wa Mukisa. Amen amen. n'abandi hari ibihugu tutavuze bitandukanye, ariko tuzi ko birimo inshuti zacu. Imana y'amahoro ibaho umugisha. Hari n'abandi bumva ikinyarwanda bari hirya no hino muri kano gace, za Tanzania, za Uganda n'ahandi. Abanyarwanda bari ahantu n'abatumva ikinyarwanda umwuka basobanura. Urakoze cyane. Hanyuma twagira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana. Ariko kariya kantu karanshimisha. Kariya ka gode nago kariya kantu ka siti. Ka siti ni gabi cyane. Akantu ka siti gabi. Abantu bari bicaye gafitanye isano na Satani. Siti Satani. Siti harimo Satani. Hanyuma harimo God. Hanyuma icyo mwari muvuze cyo kugenda, buri Imana irimo iragenda ibisohoza, kuko ubu tugeze kure. Ubu turi ku isi yose. Tugeze ku isi yose muri ya mission dufite ivuga ngo mugende mu mahanga yose. Ubu turimo twagiye tugeze ku isi yose. Aho ari abantu banga kujya kuvuga ubutumwa ngo ku mbuga nkoranyambaga. Imana ibababarire. Imana ibababarire kubera iki? Imana igikingura imiryango kugira ngo abantu bavuge ubutumwa. Ari ugasanga abantu baravuga ngo yango biriya bintu kubera iki? Kuko uburyo bw'ikoranabuhanga Daniel yarabweretswe. Abona ko ubwenge buzagira gute? Buzagwira. Kandi ibi ni ibintu by'Imana reka. Kwicara hano ukavuga n'abantu bari muri Amerika y'Amajyepfo. No bishatse kuvuga ko abantu barwanya izi mbaraga nkoranyambaga barimo bararwanya kugenda. Umugambi w'Imana ntago basomye muri Daniel ngo babwire ngo ubwenge buzagwira. Byadu abarokore. Ntago bari muri go. Abarokore baba barabishuriye kera ariko nabo ubu ngubu bakabirwanya. Imana ibababarire. None se wavina hangase wajya Rusizi ute, wajya Karongi ryari, wajya izo nzira zose kuzigendamo igihe gito ntibyakorohera, ariko iyo dutumye ikoranabuhanga izi mbuga nkoranyambaga ubugeze vuba. Imana irabikora. Ikindi kandi cya kabiri burya cyishemo. Akabare abamarayika ntibakorera ku ikoranabuhanga. Aya birani ni systeme y'ijuru. Ibintu by'ubwenge ariko. Nabyo ni ibintu by'ubwenge ariko nabyo n'ubwenge buhanitse kuko ngo abamarayika babo ngo bagira imiyaga ngo bakaza bahetswe n'ibicu. Icyo nari nshatse kuvuga ku bantu badakunda byahishuwe na eschatology kandi mubyumva neza. Umunsi umwe tuzategura babigarukaho eschatology. Reka dukomeze dusoma ijambo ry'Imana tudatinze aha. Twabifurizaga amahoro, imitima yacu irakeye, imitima yacu iranezerewe, namwe tubifurije amahoro mu izina rya Yesu. Dusome ijambo ry'Imana riri mu gitabo cy'Itangiriro ibice 4, turaza guhera ku murongo wa 4. Haranditse ngo ibice 4 igitabo cy'Itangiriro ibice 4 umurongo wa 4, haravuga ngo Naberi azana ku buriza bw'umukumbi we no ku rugimbu rwawo. Uwiteka yita ku ituro rya Abeli, cyangwa se yita kuri Abeli no ku ituro rye, maze ntiyita kuri Kayini n'ituro rye. Kayini ararakara cyane, agaragaza umubabaro. Uwiteka abaza Kayini ati, ni iki kikurakaje kandi ni iki gitumye ugaragaza umubabaro? Nukora ibyiza ntuzemerwa, ariko nudakora ibyiza ibyaha byitugatugira ku rugi, kandi ni wowe byifuza, ariko ukwiriye kubitegeka. Kayini abwira Abeli ati, Kayini abibwira Abeli murumuna we, kandi bari mu gasozi. Kayini ahagurukira Abeli murumuna we aramwica. Uwiteka abaza Kayini ati, Abeli murumuna wawe ari he? Aramusubiza ati, ndabizi se, ndi umurinzi wa murumuna wanjye. Aramubaza ati, icyo wakoze icyo ni iki? Ijwi ry'amaraso ya murumuna wawe riratakira ku butaka, noneho uri ikivume, ubutaka bwanga bwasamuye akanwa kabwo kwakira amaraso ya murumuna wawe.
ukuboko kwawe kwavushije. Dusome ku murongo wa 12. Nuhinga ubutaka uhereye none ntibuzakwerera umwero wabwo, uzaba igicamuke n'inzererezi mu isi. Uyu murongo wa 12 turaza kugarukaho. Uyu munsi mushumba nifuje ko tuganira kuri uyu mwuka wa Kayini, cyangwa se ku mwuka w'ubukayini. Umwuka wa Kayini, uyu mwuka wa Kayini urimo urazerera mu isi. Natekereje ko tuganiraho ibintu byinshi, ariko kandi tukaza no gusoza tureba ingaruka z'uyu mwuka wa Kayini. Uyu mwuka wa Kayini watangiye kare, utangira ari umwuka wadutse muri Kayini, kuko bari abana babiri bari ku isi. Umwuka waduka muri Kayini. Uyu mwuka w'ubukayini ugira ibiwuzana, ugira amasoko cyangwa se ugira inzira winjiriramo, kuko bose bahagurutse bagiye gutamba, bari bagiye gutambira Uwiteka, bahaguruka bagiye gutambira Uwiteka, nk'uko muri korari abaririmbyi bose bahaguruka bagiye kuririmba, nk'uko mu gipasitoro twese twahaguruka tugiye ku rutambiro. Hanyuma ariko bana uyu mwuka ngo nuko Abeli aratamba, atamba neza abikuye ku mutima, atamba igitambo yakuye mu matungo yoroye. Ngo nuko ngo umwotsi urazamuka, umubavu urazamuka, Imana iranezerwa, nibivuga ngo haleluya. Simbiza ariko icyo nzi nuko yanezerewe. Kayini nawe ajyana mu mwero w'ubutaka w'ibyo yejeje mu butaka, aratamba. Ikibazo si uko yajyanye ibihingwa, oya, kuko buri wese yagiye gutamba ibyo afite. Ariko ngo abitambye, ngo Imana ntiyanezerwa na rimwe. Irabimubwira. Kayini ntiyabwira Abeli. Yes. Abeli we yamuhaye umugisha arawumva, ariko mu bantu yagaye, burya Imana ni nziza. Ntabwo yakugaya, ntabwo Imana ari ubwoko ku isi ushobora kukugaya bakaceceka. Imana ishobora kukugaya giceceka. Ndabwo ntwaye amahirwe ya kabiri. Nuko irangije Kayini arabimenya ko atashimye, akimara abibwira na mwene se, aravuga ati ntabwo mfite amanota, ati nabibonye ko amanota yanjye atarimo, ati tujya gusenga ngo bahita bajya ahandi hantu, mu gasozi. Tujya ahantu hari rezo, ndaza kukubwira ibindi. Bajya mu gasozi, bageze mu gasozi ngo nuko umwuka w'ubukayini, uwo mwuka uraduka muri we, biremwa ako kanya uwo mwuka ubamo. Kayini ko mbona wadutswemo n'ikindi kintu, ko mbona kandi kigiye gukurura ibyaha byitugatuge bigutegeka. Ati ndimo ndabibona bigeze ku mutima wawe, kandi ni wowe bishaka. Nuko arangije biranga. Imana iramubaza iti Abeli wari? Yari yamaze kumukubita uwo mwuka wamujemo, abona ko hari ibintu amucura, aravuga ati uyu muntu nimwikiza ndashimwa. Ati impamvu ntashimwe nuko turimo gukompera. Akana kamwe kigeze kavuga ku ishuri karagahanga, noneho ariko imbere akagira undi mwana umurusha umuhanga cyane. Noneho umunsi umwe ataha yishimye, avuga ati ndishimye ko wa muntu bamwimuriye ku kindi kigo. Ubu nigiye kubuhambe. Ati ninjye uzajya ushimwa njyenyine. Aramwica. Dufite abantu badutsweho n'umwuka w'ubukayini, n'umwuka wa Kayini, kuba ari kumwe n'umuntu muri biro akabona amurushaho, arahita akora ibishoboka byose, akabona aramurusha, akabona arimo aramurusha ibyo bintu, yarangiza agakora uko ashoboye kose ngo amwikize, atazajya ahora ashimwa mbere ye. Uno mwuka mubi wa Kayini mubi cyane. Ubundi Pawulo yaravuze mu rwandiko rw'Abaroma mu bice 12, yaravuze ngo kubw'icyubahiro umuntu ashyira imbere mugenzi we. Ubundi niba ari ikintu cyiza, ni ugushyira imbere mugenzi wawe. Niba ari umuhanga, wamuretse akaba umuhanga, ubwo buhanga bw'ahubwo nawe ukagira icyo umwigiraho. Erega ubwenge burarahurwa. Niba Abeli ari gutamba neza, yamubarije ati ariko kugira ngo Imana ikwemere ariya manota, biriya binota byinshi
bicaye wabikuye he? byagenze gute Eh, wabanjeho inkwi zumye cyangwa wirinze gushyiramo ibintu bya mbere kera yo hari gutamba icyatsi- wagikuyeho uruhu hari icyatsi iwacu cyitwaga nyiramunuka nabi ese ntabwo wakuyemo byamunuka nabi wakuyemo nyiramunuka nabi hari abantu batambana batanye za nyiramunuka nabi urumva ugasanga niyo yenyegeza nk'imbere y'Imana nk'Imana akenyegeza nyiramunuka nabi urumva kandi barahari naba nkunyuzeho nkajya gucana nyiramunuka nabi ajya gucana nyiramunuka nabi kandi Imana yo buri Imana igira amazuru irahumurirwa cyane cyane irananukirwa noneho rero yagombaga kumubaza si cyo yenda nenyegezaga kandi biravuga mu barewi ngo uko mutambi witeka igitambo mujye mugitamba mu buryo butuma cyemerwa ubundi ubukristo ni ugukora ibishimwa n'Imana uhereye ku wa mbere kugeza ku wa mbere wundi ku itariki ya mbere kugeza ku ya 31 ugatangira ku ya mbere bivuze ngo uyu yagombaga kumwigiraho akabaza se ko Imana yagushimye mwene data ariko reka nkubwire nakandi kantu gakomeye Kayini uzi ko ubundi Kayini agira imyuka yihinduranye yageze hanze mu bapagani yamazeho Kayini ni umupagani ubona ukabona n'amaso ye yarabigaragaza n'isura ye uramureba ukamwibwira buriya abantu bakora ibyaha cyane cyane ndashaka kuvuga abantu bakora ibyaha buriya uramwitegereza ukamureba niyo utajya mu mwuka ngo Imana iguhishurire uhita umubona Kayini rero ni umuntu ubona hanze ni umupagani wamazeho w'umupagani ariko ashobora no kwambara umwenda wo mu rusengero kuko hano urabona ko yatambaga saba mu nzu y'Imana se ise se yari umuntu w'Imana ise ninde Adamu nyina Eva n'abantu babanaga n'Imana Imana isura mu rugo n'abana bari barumvise Imana ivuga abana bumvise imirindi y'Imana ije imirindi y'Imana bakaba bati papa n'umutumishi mama munyamasengesho bazi kwihana bazi gutamba ku gutamba babyigishijwe n'ababyeyi urabizi igitambo cyatangiye ryari cyatangiye igihe Imana yazaga igasanga bacumuye batambira igitambo noneho batangira kwigira ku Mana uburyo ibintu binezeza Imana bakajya batamba ibitambo noneho rero babyigisha n'abana noneho rero uyu nguyu rero yadukora n'umwuka wo gutamba nabi mbibutse ko tutanabijyanye mu barewi no mu gutamba iyo ngiyo ntabwo tugitamba muri ubwo buryo batambaga tubizane mu rusengero katubizane mu rusengero tujya gutamba tujya imbere y'Imana turi abatambyi ese buriya umwuka wa Kayini waza no mu gipasitoro aba bantu urabona batari ku rwego rukomeye rega buriya isi yarimo abantu bane nose urumva bafite uwo mwanya mu itorero rega tuvuga itorero ryo mu gishumba umwuka Kayini wazaba ahubwo se erega aha urakoze kuvuga gutyo uba hirya ntago mu gishumba wageramo Imana izabarinde kwinjirwamo n'uwo mwuka uwo mwuka mu gishumba tumukuyemo mu izina rya Yesu ariko hari igihe yinjira Kayini yari mukuru kurutande Rutaberi atari mukuru Rutaberi atari titre yari afite iri ku rwego rurenze niwe wari mukuru ashobora kuba yaranashinzwe n'ibikorwa byo gutamba ariwe cyane cyane ashobora kuba yarafite n'ibigufu yarushaga mbere ibigufu icyo tuzi cyo nuko twanabonye mu ijambo ry'Imana nuko uyu mwuka wa Kayini waje bitewe n'iki bitewe nuko igitambo cya Kayini kitemewe cyagawe niyo mpamvu Imana yabwiye Kayini iramubwira ngo Kayini urakashwe n'iki nukora ibyiza ntuzemerwa hari abantu badashaka gukora ibyiza ngo bemerwe ahubwo agashaka kugira ngo agere ku bintu abigejejweho n'ibindi bintu runaka hari abantu uzarebe hari umuntu uba uzi ko atazi gukora neza ariko agashaka abantu bamukomera amashyi bakamwita uri umuyobozi mwiza buriya nta muntu kandi ariko dufite n'abana babi niko nabyita babona umuntu mubi aho kugira ngo bamubwire bati umuntu yakwigisha nabi ariko bagataha bamubwira uyu munsi wari ufite amavuta kandi bamubeshya umwuka wa Kayini ni mubi umwuka wa Kayini ntabwo ugwishurira ibiraho umuntu ashobora kuba guhiga akurwaye inzika ariko yakubona akaguhobera ati mushumba ati mukozi Imana ati amavuta kandi wagera hirya akavuga kubwe n'umuruho cyane uri umwuka wa Kayini uyu ni umwuka wa Kayini wari uvuze ngo ese uyu mwuka wakwinjira no mu gitambyi ariko icyo nshaka kubwira n'abantu nuko uyu mwuka ni umwuka wa Satani ubundi Satani rero nta hantu atagira gute
atagera, haba mu banyamasengesho, mu batambyi, mu baririmbyi. Ahubwo icyo tubabwira bamenye uyu mwuka. Imana rero ibwira n'aba bantu bawufite, ibaha amahirwe ya kabiri. Ibyaha byaje byitugatuze, ahubwo nimukora ibyiza muzagira gute? Muzemerwa. Noneho narimvuze ngo uyu mwuka ugaragara mu buryo bubiri, hanze mu bapagani, ni abapagani nyine, ariko no mu rusengero ni abantu bashobora kuza bitwikiriye gusenga, kuko n'abakayini barasengaga, akaza, kuko iyo yinjiye mu rusengero uyu mwuka ashobora gutangira akabatizwa, agakomezwa cyangwa se akuzuzwa mu yandi matorero, cyangwa se akaba yashaka imyenda igaragaza ko ari umuntu w'Imana, agahindura imvugo, cyangwa se akiga na Bibiliya, ariko arimo uyu mwuka. Yesu yaravuze mu butumwa bwiza ko bwanditse na Matayo 7 ngo bazaza bameze nk'intama ariko imbere ari amasega aryana. No kubamenya rero, uyu mwuka ushobora kuba mu bagabo, bashobora kuza bagaragara ko ari intama ariko imbere ari amasega. Bashobora kuba mu badamu, bashobora kuba mu basore, ushobora kuba mu bakobwa, ariko uyu mwuka urahari. Icyo rero abantu baba basabwa kugira ni ukuwumenya no kuwurwanya no kurinda umutima w'umuntu kugira ngo utamwinjirira. Hanyuma rero uyu mwuka nanone ufite ukuntu uvugwa burya. Ubundi uyu mwuka Yesu yawise ko gukorera mu bisi. Abisi ni babi cyane. Abisi nabona Yesu yaravuze ati ni babi, ariko jye utinya abantu barije Yesu. Akarira, akayajya mu masengesho, abona ibitero byaba, akarira ngakabira, ibyo bimeze nk'iki amaraso. Harimo rero uwari winjiriwe n'uriya mwuka yitwa Apotre Yuda. Aposo Yuda nawe yinjiwemo n'umwuka wa Kayini. Yarawufite, ariko reka nkubwire musho, ubundi umwuka bari abantu ba Kayini barapfuye n'ababakurikiye, ariko umwuka wo ntugira gute? Ntabwo upfa. Niyo mpamvu twakomye kuvuga umwuka wa Kayini uri kugendagenda mu bantu, n'uyu munsi uriho, n'ikindi gihe uzagumya ubeho, ahubwo turimo turasaba Imana kugira ngo uyu mwuka wa Kayini ntukwinjiremo. Abakristo, turabwira abakristo n'abandi basenga hirya no hino mu myemerere yabo, mwujye muba maso. Yari umurongo nyankunda kubwira abantu wanditse mu Efeso 4:22 ngo ntimukabererekere Satani. Ukwiye kumenya ngo buriya mu bintu bishobora gutuma urinda no kumenya ko ushobora guterwa isaha iyo yose. Satani rero abazerera ashaka aho yinjirira, ahamenera. Abakristo rero bakwiye kuba maso, bakamwima umwanya. Uyu mwuka wa Kayini, impamvu shitani iri kusunika cyane nuko izi ko hari ibintu bibiri twasomye muri iyi mirongo ya nyimihera. Uyu mwuka wa Kayini, iyo umuntu afite uyu mwuka wa Kayini atera imbere. Cyo ni icyambere. Ariko watera imbere ute? Abigicamuke. Ute? Kubundi nta muntu ubaho wenyine, nta muntu wigira. None watera imbere ute? Uwaguteje imbere ushimwa n'Imana umwikiza. Ntatera imbere rero. Yes, hanyuma muri uyu mwuka ureka amasome haranditse ngo noneho uri ikivume. Ese waba uri ikivume ugatera imbere ntabwo bikunda. Yes, kuko ubu hasi hakavuga ngo nuhinga ubutaka uhereye none ntibuzakwerera umwero wabo, uzaba igicamuke. Shitani gahunda afite niyo kugira ngo ubutaka utatwerera umwere. Umugisha, ubwo no umugisha. Nta mugisha uzabona ufite uyu mwuka wa Kayini. Ikindi cya kabiri, uzaba igicamuke. Uzajya ugenda wivugisha mu nzira, kuko nutagira umugisha ubwiza bw'Imana buzakubaho. Ntabwo buzakubaho, buzakuvaho. Uyu mwuka wa Kayini naratangaye. Iyo usomye mu gitabo cy'Itangiriro, uyu mwuka wa Kayini winjiye muri bakuru ba Yosefu. Erega utarajya naho ngaho, buriya niwe winjiye mu bantu bo mu gihe cyo kwa Nowa. Ariko reka nkubwire ikindi kintu gikomeye. Uzi ko urubyaro rwo kwa Kayini nta numwe wambutse umwuzure. Buriya abantu uriya mwuka bawufite batazareba. Ntashobora kuzinjira mu masezerano y'Imana hakurya mu bugingo buhoraho. Kuko uwufite waranihemukira. None rero ikintu cyantangaje, abantu babaye benshi ngo babagaho ibirangirire barakomera. Ariko umwuzure wo kwa Nowa nta muntu wo kwa Kayini numwe. Usoma Bibiliya urabizi. Abarokotse nabo mu muryango wo kwa Seti umwe wa murumuna wa Abeli. Noneho uwo mwuka rero barapfuye bose, ariko umwuka ntiwapfa, winjiye mu nkuge.
winjira mu mujyi ufata abana mu bana ba Nowa ufatamo bamwe. Noneho rero nibyo byaje rero uragenda winjira no mu bana bande ba Isirayeli cyangwa se ba Yakobo. Bari bafite umwuka wavuze ngo umuntu ufite ntatera imbere. Ntabwo atera imbere. Bageze batera imbere. Iyo batagira Yosefu uri mu mwuka w'Imana ntabwo bari gutera imbere. Kuko gahunda yabo ni ugucukura ibyobo no kujugunyamo abantu. Umwuka wa Kayini naratangaye cyane. Naratangaye. Uyu mwuka wa Kayini winjiye mu bavandimwe ba Yosefu. Icyambabaje ariko buretse n'ukuntu wabinjiyemo abagemuriye. Abazaniye urebe reka mwereke tujye muri societe mu muryango kw'isi. Umwuka uzinjira mu bavandimwe ntibavuge rumwe. Umwuka wa Kayini nusanga abavandimwe batavuga rumwe Kayini abayinjiye. Nusanga umugabo n'umugore batavuga rumwe Kayini abayinjiye. Mu rusengero pasiteri n'abakristo uyu mwuka wa Kayini uba winjiye. Kubera ko dore ikintu gikomeye ubundi ikintu gikomeye kirimo nuko Kayini aba yumva yabaze ko azabibonamo inyungu. Aba yabaze inyungu Kayini. Aponso Yuda Apotre Yuda aba yabaza akavuga ati nimugurisha biracamo. Satani kandi akamubeshya ati uramugurisha ntago bamushobora. Kumbe aba yateze umuntu umutego bikarangira ahuye no kwicuza iyo mbimenya. Noneho rero yarinjiye yinjira kwa Yakobo, ariko buriya reka nkubwire mushumba yewe ngaya Yakobo. Yakobo utaratoje abana be gukundana buriya mubyeyi. Noneho abana be bakurira mu bintu by'ibikomere. Noneho Satani yinjira mu bikomere. Waruzi ko Satani akunda kwinjira no mu bikomere. Noneho rero bafata gahunda yo kwica Yosefu. Ariko mbwire na ba Yosefu nabo niba Imana yarakubwiye kuzagera ahantu kure. Nushaka ntukajye ubibwira Kayini. Kayini yagwica. Ibintu byo gukora ubushima ngo bene data rero ngo nayishuriwe ngo mbone umugabo ngo w'igitangaza ngo uzaba na minisita. Amenye ko umwuka wa Kayini uraho. Kayini wicaye aho ngaho na mushiki wa Kayini bari sinzi ukuntu twamwita. Hanza Kayini atagira mushiki. Reka twikomereze. Uyu mwuka w'ubukayini, uyu mwuka wa Kayini, uyu mwuka ni umwuka w'ishyari, ni umwuka utifuza ko mugenzi wawe atari imbere. Hari ikintu kiri kumbabaza. Gica ubuze ubwenge. Ikintu kiri kumbabaza muri no minsi urajya kubona ukabona umuntu yari inshuti yawe, ari mugenzi wawe, yarangiza akakwicira isura, akakwicira ubuhamya. Ariko ibaze uyu mwuka wa Kayini ukuntu ari mubi. Uzi ko umuntu aguhagurukira kugira ngo utazarenga umutaru agahita kwita umurozi. None siko bise Yosefu ngo ni Karosi, bamuhimba amazina Karosi. Ati naraje nsanga abandwa. Pardon. Tejo buri nazaze kuroda abandwa. Urumva uyu mwuka wa Kayini waje kumupa mvuze nayingiyemo hariya. Oya aho reka mihorere. Uzi ko ukoresha abantu bakabona umuntu reka mbivuga mushumba katujye mu gishumba. Mu gishumba umuntu akabona uri muri twara neza mu nshingano ya gishumba, akabona uri murazamuka mu ntera, akabona ibintu birimo biragenda neza, yarangiza agacinyuma akagurira umuhanuzi ngo bazagufatire ku ruhimbi. Akaza ku ruhimbi akavuga byaba biteye ubwoba. Uyu ni umwuka wa Kayini. Umwuka wa Kayini utuma umuntu afata mugenzi we akamushyiraho kesi cyane akayicura akayirangiza bitewe n'uko abona ko hari aho azamugerana. Buriya umwuka wa Kayini ureba nawe ugira kuko umwuka Satani nawe arahishurirwa. Noneho rero yabonye amasezerano y'iby'Imana igufiteho imbere ashaka kubyica. Mu magambo makeya umwuka wa Kayini ni umwuka wa Satani, yenda tunabivugishije ukuri, abashaka kwica aho Imana ikujyana. Niyo mpamvu rero acura utwo tuntu akaba yashaka. Buriya uvuze ibyo ngibyo mpita nibuka amagambo mu gihe Nehemiya yarimo asana, hari umuhanuzi baguririye witwa Naudiya, niba ari Naudiya niba ari Narodiya aho ngaho, ngo arahimba akajya ahimba akabishyira no mu buhanuzi. Ibyo birashoboka, ariko reka nanabwire noneho n'abantu bahanura ibyo batumwe n'abantu bazagusha iki, bazabona ishyano nko muri Ezekiel havuga. Rero uyu mwuka ni umwuka ureba aho Imana izakwicaza, ni umwuka ureba intebe Imana izakwicazaho. None agahita avuga ati ntayo uzageraho. Uriya mwuka wari muri Hamani
Hamani ntabwo byumvikana ukuntu prime minister arwana n'umuzamu. Ibaze umuzamu ariko kubera yabonye uriya muzamu hari aho Imana izamujyana akabati ndashyira imbaraga zose ku muzamu. Ariko undi minisitiri w'intebe arwana n'umuzamu gute? umwuka wa Kayini. Bivuze ngo Satani iyo agiye kugira n'abantu aguhera ukiga primaire, ukiri muri secondaire, muri kaminuza aho birarenze, kubera ko ntabwo byumvikana. Jewe nabyibajijeho ubundi Hamani umuntu wakujijwe mu gihugu cyose ufite icyubahiro ararwana n'umuzamu gute? Ariko ikintu cyiza kirimo ntabwo gitsinda, bararwana. Buriya Satani azikurwana, zigupanga, zikudeployinga, ariko birangira Imana ihawe icyubahiro. Ariko se ko Kayini yamwishe oya buriya ni saha Imana. Kayini yakwica birakomeye cyane aho ngaho birarenze. Ariko buriya hari igihe Kayini akwica, nabyo hari igihe Kayini akwica. ariko wenda reka mubaze nawe wakomeje umbaza, ubundi umuntu yakwirinda Kayini gute? Kwirinda Kayini nta kuntu wamwirinda. Kwirinda Kayini ntabwo byakorohera. Wowe ukora ibyiza kuko Kayini ni ugukora ibyo Imana ishaka, ukora ibyo Imana ishaka kuko Imana irinda Abisiraheli ihorera maso ntisinzira. Imana niyo iturinda ba Kayini, kuko Imana itatubereye maso, atari itubereye maso batumara. ngo ni ukuvuga nka Yobu ngo naho yanyica nzapfa mwiringiye. Gahunda no gutamba ibitambo byiza. Wowe komeza utambe ibitambo, wowe tamba ibitambo bishimwa nta kibazo. Abantu uzahura nabavuga ati jewe ibyo gusenga nabivuyemo. Iyo ngeze mu rusengero mpura n'abadayimoni, nareba kuri altari nkabona Shitani. Ati tukoma na Shitani. Shitani na Shitani ngo ziba zihari. Umwuka wa Kayini kuko hari abantu bavuga ati jewe yarankomerekeje sinshobora. Hari abantu uzahura nabo bakomerekejwe no niwo mwuka babonye mu rusengero, bahunga isengero, bamera nk'intama zazimiye. Aba bantu babwira ngo iki? Urimo urababwira ngo iki? Urababwira ngo nibakomeze batambe. Hari abo Kayini, umwuka wa Kayini wishe, hari abantu Kayini yishe. Turabafite mu nsengero, turabafite mu maofisi runaka, turabafite mu miryango runaka. Ndashaka ko tuza gusenga isengesho rizura abantu bishwe na Kayini. Rizura abantu bishwe na Kayini. Kayini we nta muwe, kuko Kayini wazabigica muke, nta n'umugisha azabona. Kandi gahunda we yarayikomeje. Ijuru ryarabikase. Igeze kubana n'umuntu mu nzu kera tukiba muri ghetto. Tubana n'umuntu ufite umwuka wa Kayini. Urabimenya cyangwa wibonye nyuma? Aje kubimenya nyuma. Twarabanye twaturarana, nkajya nishyura inzu nkahaha. Nuko umunsi umwe ngura radiyo, nayo mbonye udufaranga. Ngura radiyo ikoreshwa telekomande. Nkicara muri salo, nari naguze agatapi kakandi k'ishashi barambura kameze nk'udukaro. Ngashyira muri salo ngura itapi imeze gutyo, ngo nari nagezeyo mu rwego rwanjye. Noneho iyo radiyo nyiguze nkajya nicara muri salo ngakanda ikavugira mu cyumba. Umuhungu arabireba, nkajya mpindura. Umuhungu arabireba, umwuka uramwuzura. Umwuka wa Kayini uramwuzura. Kuba mfata telekomande ngahindura, ariko byari bikaze. Muri 2006 2007 byari bikaze. Kigali ko nayijemo kera. Umwuka wa Kayini waramufashe, nuko nagiye gushabika, ngarutse nsanga telekomande ntayihari. Noneho uko iminsi ishira bukeye ngiye mu bwiherero, uko tuwarete twari dufite zari zijyanye n'icyo gihe. Hari abantu bajya kuri tuwarete bagira ngo bagiye kuri demarage. Imana bahagurutse kuri demarage mu izina rye. Ku buryo hari umuntu agiye abyibushye, hari umusaza twakoranaga tuyobora itorero rimwe, we ntabwo yashoboraga kujya kuri demarage, ahubwo yumvaga akubirije agatega akabota agataha. Nuko nagenda rero hari ku manywa, ntabwo yari ndende cyane, nzi ukuntu izuba ryarasiyemo, mbona telekomande ishinzemo. Ubwo gucuranga hari ukuntu, noneho nyine uragenda ugakoresha intoki kuko telekomande bari bayitaye muri tuwarete. Ubwo muri make ni nko kwica iterambere ryawe. Uwo ni umwuka wa Kayini. Kavuga ati rwose umwuka wa Kayini. Kayini yabonye ucuruza ukunguka,
akora ushoboye kugira ngo izo nyungu zireka, yanakwemera akajya kuguhimbira kunyereza imisoro kugira ngo umuve iruhande. Umwuka wa Kayini, Kayini yabonye uri umutoni kuri shobuja utanga raporo neza, araza akakwiba dosiye, araza dosiye akayiba, dosiye araza akayiba, hanyuma ukajya mu mazi abira boss akakwirukana kugira ngo asigare wenyine bigenda neza. Uyu mwuka wa Kayini muri korari iyo wantona neza, iyo wantona neza umwuka wa Kayini, Kayini akaduka muri bo, aragenda agahita kubeshyira ko yakubonye usambana kugira ngo baguhagarike asigarane uri ku ijwi rya mbere. Uyu mwuka wa Kayini mu ishuri yabona umurusha gutsinda, yabona umurusha gutsinda ariyeranja akajya kukubeshyira ko wiba amanota, asigara ameze neza. Uyu mwuka wa Kayini ndawuvuga nguherehe, uyu mwuka wa Kayini mu gipastor, pastor se nibarwana aho kuva kera se bapiki mu gihe cyo kwa Yesu, erega buriya muri mwebwe, mu gihe cyo kwa Yesu, muri mwebwe intambara zibaye. ubwo ni mu rwandiko rwa Yakobo 3 hasome twumva aho ziva. Muri mwebwe intambara zivahe? Bibiliya yarabivuze rega, buriya harimo igisubizo. Yakobo 3 twumve ubundi izo ntambara mugani zituruka he? Yakobo 3, Yakobo 3. Ariko ngo ziva mu byo abantu bararikira birwanira mu ngingo zabo. Soma wumve, haba harimo ibintu bimubyiganiramo, ariko ati ni gute nabo wa mbere, ni gute nagira gutya, ni gute. Yakobo 3 murongo hera ku murongo wa mbere twumve. Aha, cyangwa no wa 4. Yakobo 3. Kane aravuga ngo mbese muri mwebwe intambara zivahe n'intonganya zivahe? Ntibiva ku byo mwishimira bibi birwanira mu ngingo zanyu. Aha, murararikira ariko ntacyo mubona. Ni ibintu by'irari byo gushaka murica kandi mukagira ishyari ariko ntimushobora kunguka. Muratabara mukarwana nyamara nimuhabwa kuko mudasaba. Murasaba ntimuhabwe. Murasaba ntimuhabwe. Hanyuma ku murongo wa 3 niho havuga gutyo, murasaba ntimuhabwe kuko musaba nabi, mushaka kubyayisha irari ryanyu ribi. Ikirangwa niwe ntambara ngo ni ibintu birwanira mu bantu indani. Urashobora kuba ashaka kuzagera ku cyubahiro. Uriya mwuka wari ufitwe na Sawuli yari umugabo udashoboye, yari umwami udashoboye. Noneho Imana imuha umuntu uzamufasha, imuzanira umutumishi witwa Dawidi, akajya amwicira Goliyati. Noneho ngo umunsi umwe ngo bararirimba baravuga ngo Sawuli yishe inzovu, yishe ibihumbi. Dawidi yishe inzovu. Dawidi yishe igihumbi. Noneho ngo ahita abona ko kubera ko abagore baririmbye, ibaza umwami uterwa ubwoba n'indirimbo z'abagore. Abagore babakinisha. Buriya bari bapromotinze Dawidi. Abagore mu itorero iyo baza kuzamuka bakwemeye. Noneho rero ngo umugabo aravuga ati ubwo aririmbiwe n'abagore, ubwami arabutwaye, ngo ashaka icumu. Aravuga ati nzagutera icumu. Umwuka wa Kayini mubaze iyo yica Dawidi ninde ari kuzajya wica Goliyati? Sibyo, yaramuririmbiraga ibifukunyi bikagenda. Ibyo rero ibana wavuze ngo no mu gipasiteri hari ukuntu umuntu ashobora kwicara akavuga ati aya mu gipasiteri tuhave, aya mu gipasiteri tuhave, ariko twigire. Ariko si nabo mu Rwanda, nabo muri Maroc, nabo muri Maroc. Ariko buriya hari ukuntu abantu banibeshya ko abantu bose bari ku mbuga nkoranyambaga ari abapasiteri. Buriya hari umuntu wigira pasiteri akabeshya abantu, wajya kubona ukabona afite ibitendo bibi. Reka twivugire rero kuri uriya mwuka wo kwa Sawuli. Ni umwuka wihemukira, ni umwuka wigirira nabi, kuko kwica Dawidi ni ukwica Isirayeli, ni ukwica umugambi w'Imana, kuko Yesu ni mwene Dawidi, kuko Yesu akomoka mu rubyaro rwo kwa Dawidi. Noneho rero Sawuli arimo arica umugambi w'iki? Uriya mwuka wa Kayini wica n'umugambi w'Imana. Umukobwa yenda akabantu akana gatoya, ariko Sawuli ashaka kukicira ubusugi kugira ngo urumva se umuntu bateye inda akabyara baba bamurangije. Uyu ni umwuka rero mubi kandi uterwa ngo n'ibirwanira mu ngingo zacu. Hari abantu bafite ibintu bibarwaniramo, ariko ukajya ukabona ukoze ikintu kirenze, ese uriya muntu yagikora ni ikiri muri we.
reba Herode yashatse kwica Yesu ariko yamujije iki? Habonetse umwami, habonetse undi mwami, uwo mwami uzazana amahoro, uzazana ikibazo gikomeye. Rero muvandimwe, reka tuze kwegera umusozo, ariko twagira ngo tubabwire ko umwuka wa Kayini ugira ingaruka z'umwuka wa Kayini nizi twasomye. Uwo mwuka uzatuma ubigicamuke. Ikindi cya kabiri, umwero ntuzakwerera ubutaka kuko wasamiye amaraso ya murumuna wawe. Uyu mwuka wa Kayini muhishurirwe, muwurebe, kandi namwe ba Abeli muhumure, mube maso, nimujya gutamba nibura jya wirinda kabisa. Nubona umuntu akureba ijisho ribi ujye uvuduka, ujye usenga cyane. Erega burya hari ibimenyetso, nk'uko hari ibimenyetso bizagumana n'abizera, hari n'ibimenyetso bizagumana n'abo kwa Kayini. Reka tubwire abantu bambika abantu imyambaro mibi, biriya bintu babireke, kuko Yosefu bamukuyemo ikanzu yera, bayinikamo kansoreze kuri aka kantu. Yosefu bamukuyemo ikanzu yera, iwabo bari baramuguriye. Uwo mwambaro wera bamaze kumukuramo bawuziringa mu maraso, barawanduza, bamwambika undi, bamwambura ubusa, bamukuramo umwambaro. Hari abantu bari kwambura abandi imyambaro yera, turabafite. Iyo ufashe umuntu ukamugerekaho kese nk'iyo, ese ugira ngo iyo sura umwambitse azarinda asaza yamuvuyeho, azarinda apfa? Uwo mwambaro umwambitse atarawuvanamo, wamuvanyemo umwambaro mwiza yari yambaye, uramuvuze. Hari abantu bari kujya kubeshyira abandi, akagenda akamubeshyira ati reka nze mu matorero, akamubeshyira ati namufasha asambana, bakaza muri eglise bakamutenga bati wamusambanya, kandi ni dosiye, ni umwuka wa Kayini. Niba ari umugore urumva ko n'urugo rwe bararushenye, niba ari umugabo bararushenye. Yes. Iterambere rye bararisenye, arahinyutse mu muryango. Dufite abantu abona amaze gutera imbere mu iduka, bakiriya ari benshi, agahita aca inyuma akabwira nyir'inzu niba atariye, akamubwira ati genda gukubira kabiri kuyo wamuhaga kugira ngo iryo terambere riveho, agahita ajya ahandi. Hari uvuza ngo amuhombye, nibuka ishyirahamwe ryigeze kubaho nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi 94 ryitwaga Tumuhombe. Ariko rero uwo mwuka wa Kayini nawo, uwo mwuka wa Tumuhombe uzi kuba muri Bibiliya ba bagore Salomo yaciraga imanza b'indaya, umwe yaravuga ngo twese tugire gute, twese Tumuhombe. Umwuka wa Kayini ubu uri muri Tumuhombe. N'umwuka mubi cyane. Nubona hano abantu bavuga ngo Tumuhombe, haba hari umwuka wa Kayini. Murakoze, turabashimiye abadukurikiranye kuri Zabisoza TV. Imana y'amahoro ibaho umugisha. Twagira ngo turwane n'uyu mwuka wa Kayini. Injira mu masengesho, nujya mu masengesho ujye ubwira Imana ngo uyu mwuka wa Kayini turawurwanyije. Uyu mwuka wa Kayini uri muri injira mu bacuruzi, uyu mwuka wa Kayini urinjira mu bantu bakorana muri ofisi, uyu mwuka wa Kayini uri muri injira mu baturanyi, niba umwe akaranga buri munsi, umwuka wa Kayini ukabura byutse ngo kuki wakaranga buri munsi, ugahita utega ibintu mu nzira. Hari umuntu umwe ngo mu gihugu kimwe, wenda singiye kukivuga, we ngo iyo yaburaga ikintu cyo gukaranga ahubwo yasongaga ubugari akajya atungayo. Nabe n'uwo oya, nabe n'uwo we wamushyira mu yindi, wamushyira mu yindi ntera wo ngutungayo ntacyo. Ariko ikibi nujya kureba uko abigenza kugira ngo bigende neza. Reka dusenga Imana. Turabashimiye abadukurikiye, komenti zanyu turazitegereje hasi aho ngaho. Umwuka wa Kayini nutsindwe mu izina rya Yesu Kristo, amen. Ariko nawe wirinde, nube mu ba Kayini, ahubwo ube mu ba Abeli. Nukora ibyiza ntuzemere. Ikindi ni byiza nubona uwo mwuka urimo kwataka, guhamagara abakozi b'Imana, cyane cyane umushumba, abashumba. Ndashaka kuvuga ko buriya hari n'ikintu abantu bakwiye kwirinda, so gupfa kugisha inama. Iyo ni topic indi tuzagarukaho ubushize, kuko hari umuntu ujya kugisha inama, wamugisha inama ahubwo ugasanga akushyize aharenze aho warori. Nitugaruka tuzavuga ku buhanuzi,
tuzavuga ku bahanuzi mu kiganiro gitaha. Ari uherutse kubwira umuntu ati Imana irambwiye ngo kugira ngo ukire ibyo bintu kuramo nkuhagire. Ari umugabo abwira umudamu ati vanamo nkuhagire. Ibyo byo tubireke tugarukire aho ngaho. Tugatimba twivugiriye umwuka wa Kayini. Nawe Abeli nukora ibyiza uzemerwa. Ibitambo mu bitambe, ariko mu bitambe mwejejwe bizaba byiza. Nujya kuririmba ugende ubitambe neza, nujya gusenga ubikore neza, Imana izaguha umugisha. Amen. Kadusenga Imana. Bana turagushimiye mu izina rya Yesu. Tugushimiye ko wabanye natwe muri uyu mwanya. Tubabajwe n'uyu mwuka wa Kayini uri mu genda ugwira mu isi. Turasabye kugira ngo imbaraga z'Imana zitsikamire uyu mwuka. Abantu bapfiki, intambara zivahe, ishyari riri guturuka he. Turasenze ngo imbaraga z'Imana mwuka w'ishyari, izina rya Yesu Kristo, abantu nibabana mahoro yawe nabe mu bantu bawe mu izina rya Yesu Kristo. Abakorana nibagira amahoro, abasengana nibagira amahoro mu izina rya Yesu Kristo. Abavandimwe bipfa ibintu mu izina rya Yesu Kristo. Turasabye kugira ngo duhe kubana neza amahoro. Ni ku ijambo ryawe rivuga ngo murwanye uruhande, nibibashobokera ubane n'abantu bose amahoro. Urakoze kubyumvise, uduhe kurinda ururimi rwacu, ururimi rusiga isura mbi abandi, urwo nirutsindwe. Reka tuvuge neza bagenzi bacu, reka dupromotinge bagenzi bacu mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Imana ibahe umugisha. Amen.